Njye niba nkubwiye ati kuramo ikariso, urira ku buriri vuba, kanya haraka, wiga kama risasi. Njye uzi ko hari igihe dusabe muva hejuru, nkumva nenda guturika umutima. Ugira ute? Nta kibazo cy'ubushyuhe mfite. Ngo nyine ngo ugira ute? Ndongorwa buri munsi. Kujya Mwana. Wumva nta n'isoni ufite tugira? Isoni z'iki se ko ndongorwa buri munsi? Ese njye hari ubushyuhe mfite? Nahise ubwo umugabo ubyumva. Nkeneye ibintu. Nyine ubwo Ndabikora. Umusore ubyumva wivugira imbere ya kamera ko Aze nawe urongorwa muhe. buri munsi. Aze nawe muhe. Ndi kuvuga nyine umuntu ubyumva wari ufite igitekerezo cyo kugira umugore. Kungira umugore, ariko afite n'amafaranga azantunga, ntabwo azantungisha inindi ye gusa. Ese yagutwara atagiye kugutunga? Tubyihorere mwana. Negura se, negura ni ibiryo ndi gutegura njyaniye abantu ku meza. Wowe ushaka kwishimisha umubiri wawe, ariko abandi Njye niba nkubwiye ati kuramo ikariso, urira ku buriri vuba, kanya haraka. Ibyo bintu ko ari Ihute nk'isasu rya mashini gani, uzi ukuntu ryihuta kira vuba arakisha. Njye nuko neye ngo wamfashije, kandi njye uzi ko hari igihe dusabe muva hejuru, nkumva nenda guturika umutima. Ntabwo barangira, ntabwo ndabona ungereza aho nifuza. Umuntu ukugereza aho yifuza aho wifuza wavuga ko aba yageze ate? Yaba yakoze, yateye akabariro neza. Buriya abagore, igitsina gore, njya numva ngo hari ibyo baba bafite mu mubiri wabo. Nanjye mba numva mbonye uwo mugabo, déjà si ibintu byo kwihisha, njya numva ngo ni amazi. Ni amazi. Ayo mazi nanjye rero bikaba ngombwa yuko ayamena, akanywa, numva ndasigiwe neza cyane. Yo, uwo muhungu nyine yaguteyemo inda, wari urimo gukora mu rugo, noneho araza. Nyine ndi gukora mu rugo, araza kwa kundi ndagagura mu gikoni, ariko we nyine ukabona arankanda, akanambwira ati: "Zana ngutekere, nawe ugenda ukore turiya." Na nyuma yaho rero aya mabuja baza kujya mu ntuze kurangura. Nyine bagiye kurangura, twebwe dusigara mu rugo turakora, turakora. Ubwo ngubwo tukaba dufite akantu nyine turi no kunywa. Noneho icyo gihe tugeraho turanywa, dusindamo nyine, duterana imiti yo musiriruka nyine, urukundo rwaje. A few moments later. Sha, amafaranga we na Njye n'umugore wanjye namuhaye gasopo, njyewe twatetse isombe, uburiramo ikiro cy'inyama, ariko abantu baraje, ubaruriye inyama eshatu eshatu. Ese ikiro cy'inyama kigura nk'ikibijumba? Ariko wowe- Wagiye umenya ko inyama ziri Ariko nawe nimba ari wapanze No mu bukwe barura inyama imwe, iwanjye niho mwaje kurira inyama, hariya nari nabazi. Hari ikintu kimwe. Ubu rero namaze gufata umwanzuro, hagiye kujya haza abashyitsi njye kwarura. None se urumva ibyo bintu umugabo yabigukorera ufite ibisya byuzuye byuzuriranye? Ntibishoboka. Banza wikorere isuku, ubanze use neza, kugira ngo n'urwo rurimi ruzabone aho rufata hagati y'izo boro twahoze tuvuga, hagati y'iyo mishino. Nakubwiye ukuntu narebye porno bwa mbere bitewe na mama. Mama yavuye mu mahugurwa, aza yigize intyoza, aza yigize intiti, ngo aje kurera abana. Abana turapfukamye, ngo muri mwese ninde warebye porno? Turamanika izina rye, nta nubwo tumuzi, ngo bagiye kudusobanurira kugira ngo tubwire ububi bwazo. Tuti izo boro burya umuntu yirirwaga ajya gushaka mu bishihe no mu myumbati hari aho ziba. Nakubajije cyane, nawe mbaza kabisa. Ariko Yewe. maje gusigarana n'abakobwa bangahe? Guswerana n'abakobwa bangahe? Sha, warihuse, yarapfuye. Ibya nyabyo. Hey! Eh? Ikindi? Icyo kinsubiza. Aya ntabwo, of course, njye se ko ntakunda abahungu, hari abakobwa tuba twarabonanye. Bangahe? Ntabwo mbibuka. Inshyira mu ijanisha. Ntabwo mbyibuka. Ni nka babiri. Mukobwa, ni uwuhe mukobwa warose mu nzozi zawe muri gusambana? Birahari ibyo byo ndabizi. Ni uwuhe mukobwa warose ko mwari muri gusambana? Didi, Didi. Ikibazo wapi, ntawe bana, njye ntabwo njya ndota abantu. Ndashaka Hanze. umukobwa warose muri gusambana. Mbese niba adahari urashaka Arahari. Ntawe uhari, niba hari muvuge. Nta muhungu ntabwo urarota Shadibu muri gusambana? Wapi man, wapi. Ntabwo urarota Kate Bashabe? Reka reka. Umaze kwitera kwikinisha kangahe? Ntutinye muvandimwe, mukangwe n'igicuku cya nyuma, isake ikitarika, humura gutya bwo buzacya. Akomukijwe 100 zitaruzura. Hanyuma buriya baramutse bakubwiye ngo umubyeyi yabyaye umwana arapfa, hagati y'umwana n'umubyeyi ninde wapfuye? Hapfuye ubwo umwana. Umubyeyi niwe wapfuye cyangwa umwana? Umubyeyi yabyaye umwana arapfa, hagati y'umubyeyi n'umwana hapfuye nde? Uwo n'abandeba. Nitugera mu ijuru bakazana ka videwo y'umuntu mwakoranye icaha, urumva, barangiza muri iyo videwo, wowe bazo, ariko jewe nkaba narakoranye n'icaha, namara nyuma ngakizwa. Yego. Kurumva, none nanje nzoza muri ya videwo yiwe twigeze. Ugomba kugaragara kubera ko wasabye imbabazi. None se ngomba kugaragaramo gute kandi narakijije? Uri mu mateka ye. Eh? Ijambo umuntu babyandika gute? Mu Kinyarwanda se bandika u, bagashyiraho udukoni tubiri, bagashyiraho utundi, bagashyiraho akandi kamwe, bagashyiraho u, bakongera bagashyiraho udukoni tubiri, bagashyiraho inyuguti ya ta itagira inyajwi, bagashyiraho u, umuntu akaba aruzuye. Aho nimumbwire, hari umugore mwiza usa nanjye? Uvuze ngo? Ndabisubiramo, kuri iyi si y'Imana hari umugore mwiza, ndabisubiramo, usa nanjye? Uraryamba. Nakoze iki? Hari icyahindutse se? Nta gihari. Uzi ikintu nakoze? Kujijuka kwatumye nisobanukirwa. Maze kwisobanukirwa mbasobanurira ko ndi mwiza, maze kubakomvisinga mubakomvise, murangije mufatanya nanjye kuvuga ko ndi miss. Filime nyirangije ni Ariko se urashaka umugabo uri kubona agatipe kirirwa kagurukanka mu bubidi, umuntu nk'ubwo muri kibukuntu kirirwa gasokoza udusatsi, kirirwa kari mu dufuresheri, utamenya utugohe gacongesha. Noheza ubwo koko ubwo bukobwa niko bwirirwa bumwuzuye, hari afite telefone y'amafoto huzuyemo abakobwa bafite amabuna, batayafite, ibikarizwa, abo bantu bose. Umuhungu mwiza, urukumva, uba usanga nta rukundo agira. Yirira abana gusa, cyangwa mo kimwe umuhungu mwiza adafite udufaranga, ari mwiza pe, ariko Nyine nta ari dufaranga insongi. afite, nta Adakora. dufaranga afite, urikumva? Ya intoki yarazigize uku, uzi noneho ngo arabimenye ko ari mwiza. Ndakubujije. Urusengero mbita ngo iki? Ariko reka duhere kuri pasiteri, tuzamurira amajwi. Buriya na cya kibazo, bantu b'Imana, mwahoze muvuga abashaka kuryamana n'abagore babo kenshi na vuba vuba, n'abagabo bakunda kuryamana n'abagore, n'abagore bakunda kuryamana n'abagabo babo vuba vuba. Bana ba mama, nimubikore vuba vuba. Akunyumvira bano bakirisitu ndagasa. Nimureke mbabwire, nimwumve se, nimwumve kandi nababwiye ngo mwibivuga, none mwe murimo kubivuga cyane. Nimuceceke mbabwire, umuntu asaza vuba, umuntu asaza vuba cyane. Iyo ntwari yawe wavugaga ngo wa mugabo ureba umugore, reka tubikore, yakureba, reka tubikore, ejo bundi uzajya kubona ubone hu amenyo yose yashizemo. Ubushake bugendana n'imyaka, murabyumva abantu? Ntimuzabivuge. Ntimuzabivuge, ndabinginze. Ugenda ukura. Uyu mubiri twambaye, ndababwiza ukuri, uritegeka mu buryo utakwemera. Ko mwashakuje se kandi mwashakuje cyane, muceceke gatoya, muceceke mbabwire. Iyo umaze gusaza we, oya. Ati ubundi mba ndicuza, ati mugire vuba. Uriya ni madamu we. Ababwiye ngo ndi umukobwa kandi ndi n'inkumi, umusore uragira iyerekwa ritambutse nta kibazo, Imana ibaha umugisha. Ni ukuvuga Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Buriya reka nkubwire, umuntu uvuga ibyo bintu, ukunda kuvuga izo boro, nta nubwo aba anabishoboye. Nese ko Ariko ahubwo umuntu utavuga niwe wa ne niwe mubi. Niwe mubi. Ariko nk'ubu nzovu rwose. Erega wowe impamvu ubivuga, wanyuze mu bagabo benshi, Ni abagabo naciyemo. Wanyuze mu batavuga, unyura mu bavuga. Abatavuga nka bande? Abagufiya, abahungu. Uwuhe se, uwuhe? Pateri se ubona areba neza? Atareba se. Ujya kubona ukabona umudamu mu rusengero yambaye igitenge gihengetse, niba babyita imibunda sinzi uko babyita, ukabona ahora yiyemeye cyane, ni umumama utavunguka. Wajya kubona ukabona umugabo warahingutse, ishati yarihinnye ikora inshuro 3. Kamubaza uti: "Se uriya mugabo ni umugabo wawe?" "Yego." "None se ko ntajya mbabonana?" "Ntibizagucumuze kandi." Koko wareba wabasura mu rugo bakoze umunsi mukuru, umudamu agahaguruka ati: "Ndashimira Imana ko yampaye umufasha mwiza, umufasha wanjye nahaguruka." Umugore arimo aravuga ngo ari umuki, ari umufasha, ariko wareba mu maso h'umugabo ukabona koko ni umufasha, si umutware. Ariko ko ndeba ari abantu bakonje badatera akabariro, nako hareruya, mwerekeza amaso he? Ndahari, amena. Halo, muvane amaso ku majipo, nako muvane amaso ku bitagira umumaro. Aha ubuze ubwenge, Imana irakureka. None se pasita nintamwihera nzarongorwa nande? Cyane ko n'abagore turi benshi. Bakubwiye ko kwa muganga havuka abakobwa gusa, nta bahungu bavuka? Abakobwa ko bamaze imigenda, mwabaye ibibanza banza kurambura ubunini n'ubugari. Uri voka babanza gukata ngo bumve ko uri umutsima, waba uri ubunyobwa babanza gutesitinga. Ese wamenye neza ko intege nke z'abagabo ari amatsiko? Gukira. Kwita amata namara kukurunguka azakwita indimu. Wa mukobwa wumva iyi message, wanyemera ukima uwo muhungu akazagushaka. Nazanye content murazigana, nazanye ibintu byinshi muri creative, murashishura. None mushishuye no gutoroka. Ufite umusore mujya muhamagarana mu masaha akuze, umubwira yuko wowe wenyine ukunda, utanamuciye inyuma? Oya, kubwira ko ntaguca inyuma nankubeshyeye, ntawe nkubeshye. Abantu ngo uri muzehe, ngo bakakubaha. Muzehe ninde? Muzehe Kanyombya. Nyoko ntihongera kunyita muzehe. Ariko se koko? Ku kiwerewere ninde muzehe? Nose nakubita umuzehe? Nose ntabwo uri muzehe? Wowe ushobora kugenda ugasanga abasaza mu nzira bagakubita abantu. Muzehe Kanyombya ntabwo uri muzehe? Abasaza barakubita nase. Ariko uri muzehe. Muzehe ni so. Ntihongere kabisa. Kugira ngo ugume muri système utwana tubone kuri ukiri bogari uri muzehe. Utwana tuse. Maze Kanyo ngiye kuvuga muzehe rero sinari kugukira. Ntihongere. Ntabwo nongera kabisa. Muzehe ni nyoko.